never ntuzigere na rimwe put na me in a rimwe position unshyira mu to mwanya show you how ruthless I can be. aho ntegetswe kukwereka ubugome nagira. Test my patience. ntukagerageze kwihangana kwanjye. Kindest nshobora kuba ndi and umwana most mwiza, understanding person you'll ever meet. wa muntu usobanukirwa kurusha abandi bose mwigeze muhura, But when I've reached my limit, ariko iyo ngeze aho ngarukira, see a side of me no one ever thought possible. nshobora kubona uruhande rwanjye rubi abantu batigeze batekereza ko rushoboka. And patience have kuba umwana mwiza kwanjye cyangwa kwihangana bigiraho bigarukira. pushed too far. rero iyo ukomeje kumpatiriza kugira ngo I nkomeze become ngere kure, resolute nshobora nanjye and I guhinduka won't mubi, back down. kandi iyo nahindutse mubi I sinjya don't nsubira inyuma. lightly. But when it comes to protecting my boundaries, iyo bigeze aho kurinda imipaka yanjye ntarenga, I will defend myself nzirinda without hesitation. nzirinda kandi ntajijinganyije. In treating others je nizerera mu gufata abandi bantu bose passion. baha icyubahiro But I ndetse nkanabana nabo expect neza. that same respect. nanjye rero mba niteze ko bagomba kunkorera nk'ibyo. If you cross the line, ariko iyo urenze umurongo disrespect me, ukamenyera, there will be consequences you didn't see coming. byanze bikunze haba ingaruka, kandi izo ngaruka ntabwo uzibona ziri kuzo yazo. Please, rero ndakwinginze mwana, let's not reach that point. reka twere kugera kuri urwo rwego mwana wituma bigera aho ngaho. Let's work toward reka dukomeze tujya imbere, building mutual respect twubake ubucuti njye nawe duhuriyeho ndetse n'icyubahiro duhuje, so we can create a relationship kugira ngo njye nawe tugirane umubano, based on trust and harmony. kandi umubano ushingiye ku cyizere no kubahana.